Bwana Boni Bahati umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muyumbu mu karere ka Rwamagana avuga ko abaturage biyubakiye ivuriro ry'icyitegererezo bikaba bigiye kugabanya urugendo bamwe mu baturage bo ku Muyumbu bakoraga bajya gushaka serivisi z'ubuvuzi mu mujyi wa Kigali igihe bataziboneye mu bigo nderabuzima cyangwa muri poste de santé. Rifite ikintu kinini rije guhindura kuko kimwe cyo rije kugabanya ingendo abaturage bo mu murenge wa Muyumbu bakoraga bajya kwivuriza mu mujyi wa Kigali bigahindura n'imibereho yabo birumvikana bajyaga kujya mu mujyi wa Kigali amatike n'ibindi byose ariko bizanagabanya n'urugendo. Ku ruhande rwa bamwe mu batuye ku Muyumbu twaganiriye barasaba ko iri vuriro ryubatswe mu murenge wabo ryashyiraho ibiciro buri muturage yibonamo kuko bakeka ko abafite ikibazo cy'amikoro batazabasha kuhabona serivisi z'ubuvuzi. Buri muturage mu rwego rwe yakwivuriza ahangaha ko ivuriro ryaje turikeneye twese tukaryibonamo mu rwego rwa buri muturage. Nasaba wenda ko bashyira ibiciro abaturage bashobora kwisangamo. Bivuga ibiciro biri hasi. Bwana Vugabo Abdul Karim Musisi umwe mu baturage bo mu murenge wa Muyumbu bagize uruhare mu kubaka ivuriro Muyumbu Medical Clinic yizeza aba baturage ko bazagerageza kwakira ubwishingizi bwose bushoboka mu buvuzi hano mu Rwanda. Burya ubuzima burakomeye cyane kandi ubuzima ngira ngo amagara ari mu bintu cyabira abantu bashyira imbere iyo umuntu we ngo ko yivuza. Abenshi bamaze kumenya agaciro ko kujya mu bwishingizi bw'ubuzima. Turavuga amasiranse abasha gufasha abantu kuburyo bivuza. Rero iyi clinic yacu dufite muri gahunda ko tuzafatanya n'amasiranse yose ashoboka kugira ngo byorohere buri muntu wese kuba yabasha kwivuza cyangwa kubona serivisi yo kwivuza bimworoheye. Ivuriro Muyumbu Medical Clinic ngo nibura mu ntangiriro riri kwakira abantu bari hagati ya 30 na 40 ku munsi barimo abashaka ubuvuzi rusange ubw'abana ubuvuzi bw'abagore ndetse n'ibindi. Claude Karinda, Flash TV, nari mu karere ka Rwamagana.